Bantu banjye ba Kayonza muraho mukomere cyane noneho zarwamagana aho ngaho mwese mumfashe kwamagana ibibi bitagenda mu Rwanda noneho Kabarondo mukomere cyane namwe aho Kibungo muracyavoma hariya rubyaza ngumba nimba mukishakira amazi muri rubyaza ngumba mujye muduhamagara mutubwire ibibazo mufite ibyo bibazo byanze gukemuka aho ngaho Kibungo hose none mutubwire ahigatore ukuntu byifashe amazi meza amazi mabi mutubwire ayo mubona yariyo muduhamagara ku gasaraba 257 384 6262 amasaha 28 iminsi 7 yose turabitaba mutugezeho ibyaho ngaho noneho tuhite tumva ko twakora umushinga wo gukora umuti w'icyo kibazo tukirandurane n'imizi twamenye ko n'imyaka yanyu yashiririye izuburuzuba rwayitwitse hari inzara ubukene n'inkurikizi zabyo ibiciro biri hejuru ku bihingwa no ku bintu byose bityo rero amasoko ibihahwa ntibirimo ibibonetse byose birahenda kandi muri abashomeri nimufite akazi n'abagafite amafaranga niyanga umushahara niyanga kandi abandi bayoza ibitiyo n'ingorofani mwe rero mubayeho nabi mukomere cyane rwose uwiteka abandindire ibihe byose uyu ni umusaza w'umunyapolitike mwiza w'amahoro perezida nyaperezida mukomere cyane burasirazuba mwese mu majyaruguru namwe burengerazuba namwe no mu majyepfo namwe no mu rwa mukuru w'u Rwanda Kigali mwese mukomere dukomerane twese hamwe mukomere rwose dufatanye ku bufatanye bwacu tuzakora umuti w'igifute wakatangaza wakatarabonekaho nimugira impungenge abaruda n'abaruda akazi n'uturuda duto tutarafatiranga muntu n'inshuti zacu z'abatarabaruda ab'imbere mu gihugu n'abo muri diaspora mwese dufatanye nk'amenyo ya ruguru nayo hasi uko afatanya agakacanga ikigiza shwi kikanoga kikamirika n'ibitagenda mu Rwanda bizanoge ewana dukora umuti dukureho ibyagoye abanyarwanda byabasa abanyarwanda tworohereza abanyarwanda mu mibereho bagira imibereho myiza tubakure mu kinyaga cya politike cy'imibereho mibi mukeba wacu FPR inkotanyi yabakubisemo murakoze cyane.